Urakoze Uwiteka Nyiringabo, ngushimiye ineza neza n'ubuntu tugirira buri munsi, ko bukeye n'uko bwije uhabwa icyubahiro. Ngushimiye kubw'ineza rero n'imbabazi utugiriye, ngushimiye ko tugiye muri aka kanya twiga ijambo ryawe, ubishimirwe. Ciye bugufi rero kugira ngo utuyobore muri iki cyigisho, buri wese uzumva iyi videwo akabasha kumva ubutumwa buri muri iki cyigisho ndetse no muri ingingo y'uyu munsi, uzamuhe kuba umwe mu bo uzishimira guhura nabo ubwo uzabugarutse Kristo. Rehe duciye bugufi ngo tuyobore mu ijambo ryawe, mwuka wera tubeho mu izina rya Yesu, amen. Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu, ndizera ko Uwiteka yabarinze kandi ari kumwe namwe ibihe byose. Tugiye gukomeza icyigisho cyacu, turi ku cyigisho cya gatatu kivuga ububasha bwa Yesu washyizwe hejuru. Tugiye kwiga ingingo yo kwa kabiri ivuga ngo kugira ubwenge bukomoka kuri Mwuka Wera. Kugira ubwenge bukomoka kuri Mwuka Wera. Ingingo rero iri ku wa kabiri ku itariki ya 10 Nyakanga 2023. Abatangiye batuha isomo, haranditswe ngo mbashimira Imana urudaca, nkabasabira uko nsenze kugira ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo, ariyo Data wa twese w'icyubahiro, ibaha umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya. Aya magambo aboneka mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya mbere 16:17. Mu kuvuga iby'amasengesho ye, Pawulo avuga icyifuzo nyamukuru ashyira imbere y'intebe y'ubwami y'Imana. Yarangije kubona ko Mwuka Wera yaje mu mibereho y'abizera igihe bari bahindukiriye Imana. Noneho Pawulo asaba umugisha mushya wa Mwuka kugira ngo azane ubwenge bukenewe mu by'umwuka, bushingiye ku gusobanukirwa Yesu mu buryo bwimbitse. Aha ngaha rero urebye mu Befeso igice cya 10 cya mbere 17, bari kutwereka Pawulo ari gusabira Abefeso, abasabira kugira ubwenge mvajuru cyangwa se butangwa n'Umwuka Wera. Tuzi ko rero na Bibiliya ikomeza kubivuga cyane ko kubaho Uwiteka ari bwo bwenge kandi kuva mu byaha ariko kujijuka. Niko muri Yobu 28:28 havuga. None hano hari ikibazo babaza kivuga ngo ni kuzihe nsanganyamatsiko eshatu Pawulo asaba yuko Mwuka Wera yazanira abizera umwuka w'ubwenge budasanzwe. Batubwiye ngo twongere dusome mu Befeso igice ni icya mbere 17:17. Turageza ku 19. 17:17 uranditse uvuga ngo kugira ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo, ariyo Data wa twese w'icyubahiro, ibaha umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya, ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza mumenye ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye, mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaraga bera, mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, izo iha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri. Iri ni isomo ryiza cyane. None batubwiye ngo nize nsanganyamatsiko eshatu Pawulo asaba yuko Mwuka Wera yazanira abizera umwuka w'ubwenge budasanzwe. Turazireba rero muri aya magambo ari hepfo aba asobanura iri jambo cyangwa se iri somo batanze, gusa nawe wasoma kugira ngo ubashe kuzirebera. Rero igihe Pawulo abasabira ubwenge ku bijyanye n'ibyo biringizwa n'iyabahamagaye, asaba ko bamenya ibikorwa byo mu gihe cyashize Imana yakoze kugira ngo babone agakiza n'ubwiza bwo mu gihe kizaza yabaringanirije. Igihe asaba ubwenge bwo kumenya ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo abera bazaragwa, ari kwibuka igitekerezo cyo mu isezerano rya kera kivuga ko abizera ari umwandu w'Imana, nk'uko biri mu gutegeka kwa kabiri igice cya 9:29. Yifuza yuko bamenya ko badafite gusumurage uva ku Mana, ahubwo nabo ubwabo ari umwandu w'Imana. Kandi Pawulo ashaka ko basobanukirwa agaciro bafite ku Mana. Igihe Pawulo asaba ubwenge mu bya Mwuka ku bijyanye no kumenya ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, izo iha twebwe abizeye, atekereza ko Mwuka Wera azana gusobanukirwa gushya kugukomera kw'imbaraga z'Imana no kuzihuza n'imibereho bafite. Ahangaha imbaraga z'Imana cyangwa se ububasha bw'Imana bubasha guhuzwa n'imibereho y'abantu kugira ngo babone uko bayisunga cyangwa se babashe kuyishyikira imbaraga zayo. Muri aya masengesho yose Pawulo ashaka ko aba bantu biyumvira muri bo ubwabo icyo baherewe muri Kristo. Ni rero baratubaza ngo ni mu buhe buryo ushobora kurushaho kugira imibereho irimo ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero,
izo iha twebwe abizeye mbese ibi bisobanuye iki mu mibereho ya buri munsi ahangaha ese mu byo ukora buri munsi ni iki wakora kugira ngo cyangwa se ni iki kikwereka ko imbaraga z'Imana muri uri kumwe nazo ahangaha rero iki kibazo nge ikubwanje icyo nakivugaho ni uko mu mibereho yacu ya buri munsi iyo twisunze Uwiteka adushoboza ibyo tutashobora ubusanzwe ibyo tubona ko bidukomereye ibyo tubona tutakwishoboza Imana ibasha kubidushoboza iyo tuyisunze kandi twizeye ko ari yo mugenga wa byose rero ingingo yo kwa kabiri yavugaga ngo ingingo yo kwa kabiri yari nziza cyane ivuga ngo kugira ubwenge bukomoka kuri mwuka wera nuko iyo tugize umwuka wera mu mibereho yacu abatubashisha gushobora ibyo tutakwishoboza mu mbaraga za kimuntu reka rero buri wese mu gihe asenga mu gihe yihereranye n'Imana ye asaba umwuka wera kugira ngo amushoboze kandi amubemo igihe cyose kuko umwuka wera akwiye kutubatiza uko bukiye n'uko bwije kuko turi mu isi y'icyaha mu isi yacumuye turarikira ibibi kamere yacu irarikira ibibi rero tutisunze umwuka wera cyangwa se tutamufite ntago twabasha kugira icyo twishoboza rero reka Uwiteka abagirire neza kandi niba bikunda niba ubona wumva nta kibazo likinga ukorere subscribe kugira ngo usharinge n'abandi maze babashe kumva ingingo ya buri munsi kuri iyi channel rero Uwiteka aguha umugisha mu izina rya Yesu reka dusenge ngiye kugushimira nyagasani Imana ihoraho tugushimiye ko dukunda uko bukene uko bwije uhabwa icyubahiro ubashe kutwereka ndetse ubwenge buturuka kuri mwuka wera nuko atumenyesha uko uri Imana yacu kandi akadumenyesha ubwiru bwawe niyo mpamvu twisunze mwami mwiza ngo duhe umudusukire ku rugero rukwiriye kandi tumusabye kugira ngo atuyobore nkuko wamusezeranije ni ukuri atuyobore muri byose tugiye neza rero tube hafi.